mutima yego umuntu wese asa ni mutima ibiri mu mutima wawe ni wowe niyo shusho yawe uko mutima wawe uzutekereza ku mutima wawe uzuvuga ku mutima wawe ubaye ni kubaye nuwe n'umuntu uko yambaye uzomenye ko ari ku mutima wawe umeze nuwe n'uko umuntu avuga uzomenye ko ari ku mutima wawe niyo shusho y'umutima wawe kandi ava mu maguru mu kugenda mu ijuru si ukugendesha amaguru genda mu ijuru ni ukugendesha umutima sema amen sema amen amen kugenda kwa data si ukugendesha amaguru si ni ndege si ni modoka si ni gari kugenda kwa yesu ni ukugendesha umutima umutima ni uzujanye sema amen amen gusanga yesu kristo si ukufata upikipiki si ukufata na ajazi ndanda ni umutima ni umutima uzujanye noneho iyo umuntu yihane neza aba yihubukije aba yahugiye kwa yesu iyo umuntu yihane neza aba yahindukiye yahindukiriye imana aba yahindukiriye yesu kristo noneho rero ava mu maguru mu kugenda mu ijuru si ukugendesha amaguru genda mu ijuru ni ukugendesha umutima sema amen sema amen amen kugenda kwa data si ukugendesha amaguru si ni ndege si ni modoka si ni gari kugenda kwa yesu ni ukugendesha umutima umutima ni uzujanye sema amen amen gusanga yesu kristo si ukufata upikipiki si ukufata na ajazi ndanda ni umutima ni umutima uzujanye noneho iyo umuntu yihane neza aba yihubukije aba yahugiye kwa yesu iyo umuntu yihane neza aba yahindukiye yahindukiriye imana aba yahindukiriye yesu kristo noneho rero nshaka kuvuga kwibura ibyaha kuva mu byaha ni kimwe no kuva gukurwa ibyaha mu mutima ni iki gukura ibyaha mu mutima abenshi bakuye ibyaha bavuye ku byaha ariko ntibakuye ibyaha mu mutima bibiliya soma ijambo ry'imana turuganireho nshaka kubaganirizaho gato abatwumva bari hirya no hino soma mu gitabo cya yobu ibice 28 n'umurongo wa 28 bavugeho amagambo make kuri iki kiganiro cya yobu n'inshuti ze yobu 28 umurongo wa 28 haravuze ngo maze ibwira umuntu iti dore kubaha uwiteka ni bwo bwenge kandi kuva mu byaha ni ko kujijuka maze ibwira umuntu iti dore kubaha uwiteka ni bwo bwenge kandi kuva mu byaha ni ko kujijuka amen urakoze cyane mwana w'umubisha nagira ngo mbaganirize hejuru y'aya magambo yobu yaganiriye n'izi nshuti ze iki ni ikiganiro dusanga kuri uyu murongo kuri iki gice cya 28 yobu aganira n'inshuti ze maze guhura n'ibyago maze guhura n'ibibazo baraganiriye baramusuye yasuwe n'abantu benshi bibaza ibibazo ibyago yagize ukuntu bisa n'ibyaha byari byo bibatanganyikishije kubera uburyo yari ari nk'uko yari afashwe mu gihugu cya wose bibiri zitubwira yari atuye mu gihugu cya wose akaba ari umuntu wari uzwiho gukomera wari uzwiho ubutunzi wari uzwiho ubudahangarwa ariko hanyuma aza kubwirwa n'ibyaha biramwita kurusha abana fushe ibintu indo zose biranyagwa n'umubiri we urarwaho hanyuma rero asurwa n'aba n'izi nshuti ze inshuti zitatu dusanga hano zimusuye zamubwiye amagambo menshi niho yakubiyeho n'iri jambo yavuze niryo nshaka kugira ngo tuganire bamubwira amagambo menshi y'ubwenge y'umuco bamubwira amagambo menshi y'ubuhanga asa no kujijuka noneho yobu abitegereye yumva ikiganiro cy'abagabo yumva bamuzanyeho ubwenge bwinshi bamuzanyeho kujijuka kwinshi bamuzanyeho umuco mwinshi bamuzanyeho logiki bamuzanyeho
andende bamuzanyeho urabona na bamwereka ibintu bigaragara n'amaso bamwereka fenomene bamwereka ibintu uko zagenze yobu barakubwira baramurembeza bamurembeje ageze kuri iki gice kirangira niho yadusanga amagambo aramuha ngo ndobe ibwira umuntu iti kuba ndobe kubaha imana ni bwenge yarababwiye amagambo y'ubwenge bari bamuzanyeho arababwira ngo mbabwire bene da ubu si bwo bwenge bufite ibi muvuze si bwo bwenge hari igihe abantu babaho mu buzima bwitwa ko ari ubwenge ariko atari ubwenge daniyeli yarazanditse hari ubwenge nyamaswa hari ubwenge nyamaswa abantu bakabwita ko ari ubwenge ariko hari ubwenge nyakuri habaho ubwenge nyakuri n'ubwenge nyamaswa ubwenge nyamaswa n'ubwenge buganisha abantu ku nda buganisha abantu ku bigaragara ku biboneka ku bifatwa mu mutwe ku biri muri logiki ku bintu bibabwa n'abantu bishyirwa mu bwenge bw'abantu iyo ubwo bwenge nibwo bwitwa ubwenge nyamaswa ngo buhahira inda buhahira uyu mubiri ariko hari ubwenge nyakuri yobu arabasubiza mu ijambo rigufi cyane ryatangaje nawe nsaba ngo ubitekerezeho ubyakire cyo gitumye ndiganira arabasubiza ngo ndore kubaha uwiteka nibwo bwenge kubaha imana nibwo bwenge kuba imana nibwo bwenge iyo dusoma zaburi ijana na cumi na rimwe umurongo wa cumi zaburi ijana na cumi na rimwe umurongo wa cumi musoma aho hantu wumva ubwenge bw'imana ubwenge bw'imana ubwenge nyakuri ni ubwenge bwo kubaha arababwira ngo mwazanyeho ubwenge mwazanyeho ubumenyi mwazanyeho kujijuka ariko urumva mbabwira ubwenge mwamwazanye mbabwira ubwenge bwari bwo ubwenge buhari ubwenge bwari kumbwira ubwenge bushobora kukumveka cyangwa bugufasha ni ubwenge nyakuri kandi ubwo bwenge nyakuri ni ukubaha uwiteka semanini ni ukubaha uwiteka kubaha uwiteka ni bwo bwenge soma iyo zaba kubaha uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge zaburi uyu mwanditsi wa zaba arandika aravuga ngo kuba uwiteka ni ryo shingiro ry'ubwenge tuge ubwenge ishingiro ry'ubwenge aho ubwenge buba yarababwiye baguma kumubwira ngo imyobo igira buri kintu cyose kigira aho gitaha inguzu zigira umwobo wazo ikintu cyose kigira aho gitaha ariko ubwenge butatahe ubwenge aho buba ishingiro ry'ubwenge aho buzimiye ni mu kubaha uwiteka abakora ibyo bafite ubwenge nyakuri abakora ibyo kuba bagira ubwenge nyakuri nawe ubundi si ubwenge nyakuri barasa arababwira ngo ubwenge muzanye ibi munyereze si ubwenge nyakuri ariko ubwenge nyakuri ntabubaha uwiteka ntabakora ibyo kubaha uwiteka kuba uwiteka rero ni bwo bwenge kuba uwiteka ni bwo bwenge iyo utubashe uwiteka nta bwenge ugufite abantu bazi ko kwiga byinshi kubona byinshi amadiporome amadigiri kwiga byinshi yego ni byiza ariko burya si ubwenge bwuzuye si ubwenge nyakuri ntabwo bibiliya yari yavuga ko amadokitora ari ubwenge nyakuri ubwenge nyakuri ni ukubaha uwiteka niba utubashe uwiteka dufite ubwenge bushimwa dufite ubwenge bukenewe dufite ubwenge nyabwo ubwenge bushimwa ubwenge bwuzuye ubwenge nyakuri ni ubwenge bwo kubaha imana inzu ukora ukaba wubaha imana inzu ubaho ukaba wubaha imana kubaha imana ni iki kubaha imana ni ukuva mu bibi ni ukwirinda ibibi bibiliya yatubwiye usomye muri iki gitabo cya yobu igice cya mbere umurongo wa mbere uravuga ngo mu gihugu cya hose hari ari umugabo hari ari umukiranutsi w'imana wubaha imana wakirinda ibibi byose sema amen kubaha imana ni ukwirinda ibibi byose niba umuntu adashobora kwirinda ibibi byose ntabwo ari igihe yubaha imana
Salomero Sanse, Harvard, to be done at the Timidin, who we take a young look. Had you seen Manayan? If Simanayan, if so, if Manayan, you took what he meant to a Zinina. Who are you, my noise? You didn't give it. You didn't give it with Simab. You didn't give it with me. I made it with it. About you, what should we take? Who are we taking? No pain in the baby. Kuba witeka no pain in the baby. Kuba witeka. Kana, nukumvirima. Nukumvirima. Iyo tukumvirima. Tuwa to yubashi. Kuba. Kumvirima. Nukuyiku. Ta uku na usumvi uda kuda kuda. Uda kuda. Urashogora kumutini. Uga koruza yashaka. Kubera kumutini ari kutamukunda ariko kumvira nawe iyo kumvira kuzuye kumvira kuzuye no kukunda ukunda uramwumvira ukunda uramwakira ukunda uramwemera ukunda rero uramwumvira kumvira ni gukunda ibyo rero nibyo byitwa kuba kuba ubite ni buryo shingiro ry'ubwenge Niba dushaka niba twifuza ubwe muri yisi muri ubuzima muri iki gihe twubaha uwiteka kubaha uwiteka ni ukuva mu bibi ni ukwirinda ibibi kubaha uwiteka ni ukumvira kumvira ni ugukunda imana bibiri navuga yesu na mose imana yamuhaye iryo tegeko na yesu yabisubiyemo aravuga ngo gukunda gukunda imana ni ukwikundisha umutima ukwikundisha ubugingo ni ukwikundisha umubiri imbaraga ni ukwikundisha ubwenge ni ukubaha imana yuzuye ubuzima bwawe ibe mu bice bine by'umuntu bikomeye ibice bine by'umuntu bikomeye ni ubwenge ni ubugingo ni umwuka ari wo mutima n'imbaraga ibyo bice nibibamo urukundo rw'imana nibibamo gukunda imana bikabamo kumvira imana bikabamo kwirinda ibibi tuzaba dusingiriye kubaha imana kandi ko kubaha imana tuzaba duhawe ubwenge sema amen isakabiri y'ababwiye ababwira kujijuka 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 kenshi twita kujijuka iyo umuntu avuye mu giturage iyo umuntu atuye kure y'ibarabara iyo umuntu atuye mu kutamenya gusobanukirwa ibintu by'iterambere abajijwe abari mu bujiji abari kure yo kujijuka kujijuka ni ukumenya ni gusobanukirwa n'iterambere arababwira ngo n'ibyo mwazanyeho byitwa ko ari ukujijuka umva kujijuka ni ukuva musa bavandimwe bene data hariho kuva musa hariho kwimuka dusanga muri mika bibiliya imana ibwira umuhanuzi mika yamubwira ngo urebe ibintu bibagwa zo kwimukana wimuke ku mama bakureba kujijuka ni ukwimuka ukibuka ku mama bakumureba bakumva ukibuka ukava musa iyo utibutse ngo uve musa iyo utibutse ngo uve musa tubasha kuba wujijuka kujijuka ni ukuva musa kujijuka si amaherena maremare kujijuka si ugusokoza kujijuka si ukwisokoza cyangwa kudasokoza si ukwiyogoshesha kujijuka si impeta nyinshi kujijuka si ibirato n'amahuzu si insonano si ugusona si amasoro kujijuka ni ukwibuka musa sema amen sema amen kujijuka si ukumenya amajyo si ukumenya utuntu n'utundi bibiliya zimwe zazinditse ko jijuka ari ubuhanga si ukumenya kugorora ibintu oyaye kujijuka si igifaransa kirekire cyangwa igiswahili cyangwa icyongereza oyaye kujijuka kwemewe imbere y'imana n'imbere y'isi isi yaremwe n'imana ni ukuva musa abambaye musa bafite kujijuka imbere y'imana abambaye musa nibo bajijutse niyo yo bari mu giturage niyo yoba ushaka niyo yoba mu mayinteriye niyo yoba kure y'ibarabara niyo yoba kure y'imodoka n'indege n'amapikipiki n'ibindi byose biba ku mihanda niyo yoba kure y'ahatari umuriro niyo yoba kure y'ahataba amazi uwo muntu afite kujijuka kubera igihe
cyane amen c'est ma vie amen ubudodo bibiri bitubwira ko ubudodo yaratuye kure y'umuntu yaraba muta ariko ubudodo yubashima arajijuka akamusaya ngizaha n'ingowe n'umuryango we ubudodo yamenyekanye ku gihugu cyose n'umujyi uramenyekana kubera ubudodo kubera ko yari yarimutse mu zaha mani bitubwira na naya yari yaratuye mu gahanda katazi yaratumye kure ariko kubera ko yari yaratuye musa arajivuka aramenyekana ni yari yawita ishuri ni yari yawumuhanuzi ni umugabo ukomeye bibiri zitubwira betelehemu izitubwira betelehemu ya yuda yewe yuda turi muto muri betelehemu yuda yamenyekanishijwe n'ibyaha kure z'abajivutse bavuye musa ariko wari umuhana muto wari umuhana muto yangijije igiti rero kujijuka bene data si ukuba kuba injijuke si ukuba mu mujyi munini ahubwo ni ukuva musa si ukumenya kwambara no kumenya kwisiga oyaye ahubwo ni ukuva musa arababwira ngo ni uko uva musa niko kujijuka kuva musa nababwiye ko ari ukwimuka kwimuka tubisanga muri zaburi ya mbere igice cya mbere somera zaburi ya mbere igice cya mbere murongo wa mbere hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha yicarane n'abakubahe yicarane n'abakubahe iyo iriya ni iriya y'abapaga iyo niyo tuba twimukamo abajijutse abashaka kujijuka bazabimuka muri iyo eriya hari imigambi itari myiza uwo muntu azayimuka mu gukurikiza imigambi mibi imigambi mibi yose iyo wayikuye mu mutima wawe iyo wayikuye mu bitekerezo zawe iyo wayikuye mu buzima bwawe uba wibutse nicyo gihe tuba twimukiye tukava tuba twimutse tukimuka ku mpamvu batubere ukabwira abantu ko wavuye mu migambi mibi wenyine abantu ko baracura imigambi mibi umuntu yapfa hakabaho imigambi mibi umuntu yagira icyo akoze hakabaho imigambi mibi iri kuvugwa wenyine kuri watsapu uhasanga imigambi mibi uhasanga mu maguru uhasanga imigambi mibi bene data hari icyo imana idushaka iradushaka kubwira iradushaka kugira ubwenge iradushaka no kujijuka kujijuka ni ukwibuka mu migambi niba utaribuka mu migambi urashijwe n'uko uzi igifaransa kirekire n'uko uzi kuvuga n'uko uzi gutondagura gutondaganya amagambo n'uko uzi ingingo nyinshi zibiriho mu isi zibishoboka kuko uri nyinshi kubera ko ufite imigambi mibi ukurikiza imigambi mibi mwibuke mu migambi mibi kugira ngo mubijijuke kugira ngo mujijuke mubashe kumenya imana mubashe kuba abantu bajijuke icya kane yabuze ngo ni ukuva mu nzira y'abanyaza inzira y'abanyaza inzira y'abanyaza ntimugendere mu nzira y'abanyaza hari inzira y'abanyaza bibiri zitubwira ngo inzira ijya muri egiputa kurayikora mike inzira imanuka ijya kuri rwaruzimi kurayikora mike hari inzira z'abanyaza abantu bahekeyemo barimo bahagazemo abanyaza kurazikora mike ntushobora kujijuka ukiri kumwe n'abanyazaha ukiri mu nzira yawe ukimanukana nabo muri egiputa ukimanukana nabo mu bitagira umumaro ukimanukana nabo mu nzu imico y'abantu itari iy'imana ntabwo ushobora kujijuka ntabwo ushobora kunezeza imana ntabwo ushobora guhimbaza imana kubera ko uri mu nzira y'abanyazaha uracyaba muri iri ntibigeze wimuka ntibigeze wimuka ku mpamvu yihaye ntibigeze uva muri eriya yakupaga imana ibwira aburahamu iramubwira ngo wibuke usige igihugu cyane usige na soteri kuko aho ni mu bapagani aho ni mu bigirwamo imuka uviye kure bavane ibirenera utarimuka mu nzira y'abapagani utarava mu nzira y'abapagani ntabwo uri ingero ujijuka ntabwo ujijuka wongera sema amen ya gatatu aravuga ngo ndi wicarane n'abakobwa abantu baracyabana n'abakobwa
imbaraga rima abo bantu baba kurima abacokozi batuye kurima mu buzima tibakundi cyiza tibaza bishimira icyiza mu buzima ikinye imbaraga tibagikunda aho baza gicoko n'abantu ko badatinya tibaza mu bahimana tibaza mu bahana ba batuye ubusa mu buzima bwo gucokora bwo gufoza bwo kumanura bwo kwitsa bwo guhindura icyiza kibi bwo gukura abantu mu buryohe tibaza ntibaza igira icyo kiza kibaryohera mu buzima bigaruka wicarana nawe ubana nawe uwo muntu ndahinduka na gatoya ntashobora kujijuka izo ni injiji nubwo zoba zimeze zite ni kubona ku maguru abantu batukana bagatukana abategetsi nabonye n'ubundi mu bufaransa umuntu akubita umuyobozi urusha akubita polisi bivuga ngo rero bariya ni kure y'injiji iriya ni mu bujiji ni mu bujiji tibagira icyo bati tibagira icyo buba baratinyutse batinyutse n'inzu y'imana batinyutse amakanisa batinyutse abashumba batinyutse n'abantu batuyeho n'ibintu bibiri aho n'ibizigenge n'ibigenda nta mutima niko biri zivuga abantu nta mutima baba utari gukaho turigera na bweya wakira kujijuka nubwo wowe utuye mu mujyi munini wowe utuye mu mujyi mukuru nubwo wowe utuye ku ibarara nubwo wowe utuye ku muhanda bavandimwe bene data aho muri hose ndashaka kubabwira ayo makuru y'ukuri ngo mubashe kumenya ubwenge nyakuri mubashe kumenya kujijuka nyakuri satani yoye kubapfuka mu mitwe yoye kubapfuka amaso yoye kujya ku mitima yawe ngo washyire ibinure abantu bayoboye ukuri bayoboye imyo n'imoso kujijuka bavandimwe si ibifaransa kujijuka ni ukubaha imana kujijuka ni ukubasha kuva mu busaza warashye kuvaho iyo ni eriya y'abapagani rero bibiri iravuga ngo tuvaho twimukire muri eriya y'abakirisitu hariho eriya y'abakirisitu hari aho tugomba kuba hari aho twimukira imana ntiyo kubwira ngo uva aha idafite aho ujyana imana yakuye aburahamu yuri y'abakarudaya ifite aho ujyana hari aho natwe imana bibiriye ivuga ngo twimukaho tujya ahandi iyo sabure sabure isoma yambere murongo wa kabiri aravuga ahubwo amategeko y'uwiteka niyo yishimira niyo eriya y'abakristo kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro aha niho abakirisitu baba niho abimutse abajijutse niho baba kujijuka ni ukumenya bibiliya kujijuka ni ukumva bibiliya kujijuka abavandimwe bene data abategetsi bayobozi batuye mu isi bose kujijuka ni ukwishimira amategeko y'uwiteka ni ukwishimira ijambo ry'imana hariho abantu batuyeho batagira ijambo ry'imana bakagira ngo barajijutse muri injiji zituye kure cyane n'umurwa mukuru hariho urusaneho mutuye kure cyane y'ijuru ururembo rw'ijuru isiyo bibiri aho ngo mwegere ururembo siyo mwegere umusozi siyo mwegere ururembo siyo mwegere irembo ryo mu ijuru mwegere yesu kirisitu mwegere amaraso ye mwegere n'imyuka y'abatunganijwe iyo umuntu yegera kwegera mu mujyi mukuru mu mujyi kwegera umuhana mwiza watunganijwe n'imana kwegera kuba injijuke ni ukubasha gutekereza amategeko kwishimira amategeko y'uwiteka ku manywa na nijoro buri gihe buri teka ku manywa na nijoro ugatekereza imana ukuyumvira imana imana ikaba iya mbere mu buzima bwawe abenshi imana si iya mbere mu buzima bwawe ahubwo icya mbere ni imibiri yawe ni imitima yawe ni ubugingo bwawe ni inda yawe ni igihugu ni ishema ni intebe zino mu isi ziza zivaho izi ni intebe zivaho ni amazina yo muri iyi si azayibagirana abantu benshi baharanira amazina niyo bareba n'ibihugu ni indasa ariko ndashaka kukubwira ngo kujijuka nyako ni ugutura mu mategeko y'imana ni ukwishimira amategeko y'imana ku manywa na nijoro
aho ni wa bakiranutse aho ni wa banyabwenge aho ni wa batuye bazabatekereza imana byanditswe bivuga gute ibi bihe bibaye hari ibindi byanditswe n'ibihe ibihe bivuga gute bakaba bakabimenya bazabamenya ibihe uko zabigenda byanditswe mu ijambo ry'imana niho na Daniyeli bakazabamenya bakamenya igihe cyo gutaha barakimenya bamenya igihe cyo gutaha n'ubunyage cyo kuva mu bunyage kuko cyari cyanditswe mu ijambo ry'imana imana niyo ifite ibihe niyo ifite ibi byose bavandimwe bene data mwoye gushyira imbaraga mwoye kubinjije mwinjizwa n'ibiriho ahubwo mwibwira amategeko y'Uwiteka mama na nijoro aho niho abakiranutsi bazakora iyo twibutse rero mu bujiji iyo twibutse muza iyo tuvuye muza tuzatuja mu ijuru kujijuka tugashaka amategeko y'Uwiteka niba imana yabwiye Yoshuwa igice cya mbere umurongo wa gatandatu beya aravuga ngo duhereye ku murongo wa gatanu komera ushikame kuko utaza kuko uzatuma abantu bazungura igihugu narahiye ko nzaha ba sekuruza babo cyakora ukomere ushikame cyane kugira ngo witondere amategeko bitashobora ukomere ushikame cyane kugira ngo witondere amategeko yose umugaragu wanjye Mose amategeko yose umugaragu wanjye Mose yakutegetse ntuzayateshuke uciye iburyo cyane kandi ibumoso kugira ngo ubashishwe zose aho uzaja hose kugira ngo ubashishwe zose aho uzaja hose uhirwe sema amen nta kindi kiza gituma tubasha guhirwa nuko tuba amategeko y'Uwiteka tuyumvira tutayatiye iburyo uku niko kujijuka yose yari aje gute imana imubwira amategeko umugaragu wanjye Mose yagutegetse tukayatira ibumoso tukayatira iburyo uyatekereze ku manywa na nijoro uyiyumve niko uzabashishwa yewe bene data niba mushaka kubashishwa niba mushaka gutirira niba mushaka kujijuka mushaka ubwenge nimubashe kubaha Uwiteka mubashe gutekereza amategeko y'Uwiteka ku manywa na nijoro muyizirikeho muyashyire ku mitima abe ku mitima imitima ya ibemo amategeko y'Uwiteka ibemo ijambo ry'Imana ibemo kumvira Imana ibemo kubaha Imana ibemo gukunda Imana nicyo gihe tuzaba dufite ubwenge no kujijuka nibwo tuzahirwa mu buzima bwacu nibwo tuzofatisha nibwo tuzokomera nibwo tuzokomeza nibwo tuzoronga imigisha yacu yose bavandimwe bene data icyo rero ni koko kuva muza kwimuka twimuka tuva muri Eliya y'abapagani tuja muri Eliya ya gikristo Eliya ya gikristo abantu benshi barimutse bavuye muza bavuye muri iyo Eliya ariko tibigeze bimura ibyaha mu mitima yabo icya kabiri ni nani ushaka kuvuga kwimura ibyaha kuva muzaha ni kimwe no kuva kumva ibyaha mu mutima ni iki kugura ibyaha mu mutima abenshi bakuye ibyaha bavuye ku byaha ariko ntibakuye ibyaha mu mutima bibiliya izitubwira Paulo Petero abwiriza yabwirije avuye mu cyumba cyo hejuru amaze kwakira umwuka wera yabwirije abantu ibihumbi bitatu arababwira ababwira ijambo ry'Imana ababwira Yesu wapfuye akazuka uwo bari baheruka kwica ko yazutse akajya mu ijuru ababwira Yesu Kristo ababwira Yesu Kristo ngo bibatumita mu miti imitima yabo iratumitwa irashenjagura imaze gucumitwa ngo barabwira Petero barabwira ngo none twogira dute kugira ngo natwe twakire impano y'Imana twogira dute kugira ngo natwe tubashe kumera nk'ubukwari sema kuko abari Kristo bafite umugisha bafite amahoro baguwe neza baratunganiwe bafite ubwenge bafite kujijuka barifuzo ngo bifuze ibyo bifuze ubwo buzima bwa Petero bifuza kuba kwa Petero Petero arababwira ngo ntakindi nuko mwiha kuva musa gukura ibyaha mu mitima yawe nukwihana abihana bakababara gusa niko gukura ibyaha mu mutima abantu benshi bari mu kanisa mu ijambo ry'Imana hanawo na hatunga
batunganijwe ari mu nzu y'Imana ni ugukorera Imana ariko bavuye mu byaha baraza mu ikanisa ariko ntibakura ibyaha mu mitima ye gukura ibyaha mu mutima kuvana ibyaha muri twebwe kuva mu byaha nazo bikatuvamo n'ukwihana ibyaha n'ukwihana ibyaha no kubabarira kwihana n'ukwicuza hari abantu benshi bazabihana baticujije haba bayihana kwihana kuzu habanziriza gucumitwa mu mutima n'ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ricumita mu mutima w'umuntu rigatanga kukwicuza rigatanga gushenja kugwa ku mutima rigatanga kwigaya umuntu akigaya umuntu agashenja ku mutima umutima ukameneka umutima ukabura amahoro akicuza iyo niyo toba uwo muntu abafashe urwego inzira yo kubasha gukwihana uwo muntu aba ari muri fase yo kwihana hanyuma rero akaza kwatura iyo amaze kwicuza no kwigana yacumizwe mu mutima n'ijambo ry'Imana aza yatura iyo yatuye kwatura ni ugusohora ni ugukira bwa bubabare yari afite mu mutima ugacumizwa mu mutima zorebe y'umuntu iyo aturitse akarira umutima uracumitwa umutima urababara umutima uricuza umutima urashenja kugwa ariko yaturika yarira akaba arakize iyo umuntu nawe yacumiswa umutima n'ijambo ry'Imana by'ibyaha afite yakuze yaturaganye iyo yatu arakira cyo bituma bibiri ivuga ngo wacuza akanwa ke ko Yesu Kristo aramukiza wiwe arakira iyo yatu yahamagaye Kristo kamuhamagara umukiza mbabarira mbabarira mwana wanjye mbabarira mucunguzi mbabarira nakoze ibi arakira uko niko kuzuba niko kwihana kuzu kwihana kuzu ni ugucumitwa mu mutima ni ukwicuza ni ugutana haba no kwatura iyo yatuye yicujije mu mutima aba yihana ko kwihana niko kuba kuzu kwihana rero iyo umuntu yihanye cyangwa yatuye iyo umuntu yatuye aticujije aba yireze nizo baza bita kwireka ni ukwimenyekanisha kwimenyekanisha ni ukuvuga ngo ikibi kimenywe na bose mumenye ko ndi umwana ndi gica mumenye ko ndi gica iyo umuntu yihaye uburozi aticujije aba yimenyekanishije kugira ngo ikibi kimenywe na bose umuntu wese amenye kimenywe na bose mumenye gica ni gica n'umurozi ndakihana ngo yarasambanye n'umusambanyi iyo aticujije aba yishyize ku karubanda ngo bamenye ko ari umusambanyi iyo avuga ngo mana mbabarira ndumubeshye atarigeze yicuza mu mutima we aba bavuze ngo mumenye ko ndumubeshye ntumumenye ko ndumwizi ntirumwonka muzamuhisha ibintu nimumbona nimumbona muzamuhisha ibintu uwo nguwo aba yireze aba yivuze mumumenye mumenye mumuheke mumenye muzamuhisha amabage mufata ibintu neza uyu ni igiti ntiyigeze yicuza ariko yatuye ko ni ukwatura udafite kwicuza ni ukwireka iyo umuntu rero yicujije akireka akatura aba yihanye kwihana ni uguhindukira ni uguhinduka iyo umuntu ahindutse guhinduka biba bivuye mu ijambo guhindukira aba yihindukiye mu mutima yarahindukiye ava mu maguru mu kugenda mu ijuru si ukugendesha amaguru ugenda mu ijuru ni ukugendesha umutima kugenda kwa data si ukugendesha amaguru si n'indege si n'imodoka si n'igare kugenda kwa Yesu ni ukugendesha umutima umutima ni wuzujanye usanga Yesu Kristo si ugufata ipikipiki si ugufata na ajansi n'umutima n'umutima uzujanye noneho iyo umuntu yihanye neza aba yihanye aba yihanye kwa Yesu iyo umuntu yihanye neza aba yahindukiye yahindukiriye Imana aba yahindukiriye Yesu Kristo noneho rero guhinduka biva mu ijambo guhindukira aba yamaze guhindukira noneho yageraho akabasha nawe guhinduka bavandimwe bene data icyo nashakaga kubabwira soza ndangiza kuko umwana nuko mubashe kugira ubwenge mubashe no kujijuka kujijuka no kugira ubwenge si amahere si ibingibi tubona si igifaransa kirekire si icyongereza
sukwambara si tambari style kuriruka style ngo wambare ipantaro ufite amaguru hatoya oya si misatsi oya si iminwa oya reba bavandimwe kwirijuka no kuva musa ubenge si ibingibi mubona ubenge bwiza bw'imana utaza kukugwaho utaza kukucupira utaza kukurengwa na tekinoloji ubwe ni ukubaha imana mwubaha imana ukunda imana wikundisha imitima yawe imana ibiri mu mutima wawe iyo umuntu amaze kwihana neza iyo umuntu yahindukiye azatanga ishusho yo mu mutima iziza hano umuntu asa n'umutima we umuntu wese asa n'umutima we ibiri mu mutima wawe ni wowe niyo shusho yawe uko umutima wawe uzutekereza ku mutima wawe uzuvuga ku mutima wawe ubayeho nikubayeho nuwo n'umuntu uko yambaye uzomenye ko ari ku mutima we umeze nuwo n'umuntu avuga uzomenye ko ari ku mutima we niyo shusho y'umutima we imitima ya ni imana ishaka ni imana yifite niyo yesu kirisito yaje gushaka ntidukoreshe imana ibyo dufite gukorera imana si ibyo dufite gukorera imana si aho turi gukorera imana mu mutima gukorera imana mu mutima abavandimwe gukorera imana mu mutima muve kuri ibi bigaragara mushake umutima mumeze umutima mwihanishe umutima mwizeze umutima mwizeze imitima yawe ko yesu kirisito ari umwana ari imana yawe aho umutima wawe uba niho imana yawe iba abantu benshi barengutse baje mu ikanisa ariko bazanye ibigirwamana n'ubu baracyasenga ibigirwamana aho umutima wawe uba niho imana yawe iba icyo ukunda niyo mana yawe icyo ubona mu buzima bwawe cyambere mu buzima cyambere mu mutima wawe niyo mana yawe abantu botinya kubikubwira cyangwa nawe ugatinya kubivuga ariko iyo niyo mana yawe sema amen imana yawe nikijya ukunda nikijya uzushyiriye imbere abantu benshi bakavuga ngo bazajya gukorera imana hanze mana asanze n'ubundi umuntu twaza gusenga narambira mu musengere ngo hano ngo aricaye ngo atakorera imana ngo arashaka ngo tujya hanze kugira ngo azakorere imana ngo ibintu afite byose ngo azabone ujya gukora ndamubwira ngo se hanze niyo hari ikarisa ino nta karisa ngo ni amafaranga ngo dufite ifaranga ngo tugakorere imana imana nziza ikoreshwa amafaranga gukorera imana si ifaranga gukorera imana si ifaranga bavandimwe gukorera imana si amerika gukorera imana si uburaya gukorera imana ni umutima gukorera imana ni umutima ni umutima umutima ukunda imana umutima ukunda imana ni ugukorera imana gukorera imana si ifaranga yesu baramutangiye ifaranga mudamu umaze gutanga insenze zibiri ngo aravuga ngo uyu ni wowe watanze gusumba abandi abandi batanze ibitura yari yatanze umutima we imana ishaka umutima ufite umutima icyo ufite cyose ni icy'imana bibiri rero mu mubanza imana ariko abubu kubera ko imitima yawe ituye kure ni ko imana yakagezeho yabwiye abafarisayo arabwira ngo ndabizi ko uzamushimisha iminwa ariko imitima yawe ituye kure imana yigire umutima umutima niwo ubana n'imana ariko abantu bazanye iminwa bazanye imihogo bazanye imibiri iyo si imana ishaka umutima arabwira ngo uzamushimisha iminwa ariko imitima yawe ituye kure imitima y'abantu benshi ituye kure umuntu akavuga ngo yabonye ibihumbi icumi inzu ngo izikuguze inzu izayishyura ibihumbi icumi ngo none ga ngo imana ntikirimo ngo ibihumbi icumi se ngo ndakuraho icyacumi ngo ngureho amaturo ngo ngureho ngo inkari iwacu tugira bo wazi gufasha imbunzi n'abapaka ngo ngureho ijana rya bo wazi ngo bakagira no kwishyura ikibanza ngureho magana atanu y'ikibanza bakagira kandi iwacu bagira ko baragura ikibanza cy'ikanisi kureho kandi n'igihumbi cyangwa bibiri z'ikanisi zo kugura ikanisi none se niyo nsigaranye akanombwambi byose ntacyo ibikwiye kurebwa gusa ni inzu n'abana n'ibyo kurya iyo niyo mana yawe biravuga ngo
nukunda ikindi kintu cyose gusumba imana ngo ntukwe kumwigishwa nukunda abana bawe nukunda umugore wawe nukunda iyisi nukunda ubuzima bwawe ubugingo bwawe kuruta ishima tukwe kuba umwigishwa imana niyo ya mbere mu buzima namba wa ni yesu muzakuririmba ngo yesu ni namba uruwa mbere yesu we ija yawe na indi mana twabona ubutumwa ni bwiza akabisha akabanga uruwa mbere w'abana ariko muzuhanwa abantu bazababesha ko imana niyo ya mbere atari yo ya mbere muzima ba icya mbere ni umusatsi icya mbere ni ikirango icya mbere ni ibiryo icya mbere ni ihuzo wamara ukazana imbere ukavanga uruwa mbere yesu uruwa mbere hirya yawe na indi mana ni wowe wa mbere mu buzima bwawe wamara 50 tuzanye icyatsi wowe ni igihumbi wamara ukakijya cyose utaratangaho icyatsi wamara ukaza ukaririmba ngo yesu ni uwa mbere kinyoma muzamubeshye imbere y'imana umuvumo bavandimwe bene data iyo imana ari iya mbere mu buzima bwawe ikije cyose cya mbere niko yefuta yavuze aravuga ngo mana we kizasanga ni wowe kizasanganira cya mbere icya mbere icya mbere ni icya umukobwa we niwe wasohotse mbere sigeze avuga ngo ugabaye umukobwa ni wowe umwe wenyine yarafite yaravuze ko ndasezeranye nawe ni wowe wa mbere mu buzima bwawe icya mbere ni icya imana yari yarabwiye abanyisirayeli irababwira ngo abana b'imfura ni abanje inka z'amariza ni izanje icya mbere cyose ni icy'imana ni wowe uzawe kukana imana imana ikaba iyawe bavandimwe bene data nimugire ubwenge nakire ubwenge nakire kujijuka gutandukanye kwinoza mubwire ubwenge nyakuri hariho ubwenge nyamaswa mubashe gushaka ubwenge nyakuri mubahe imana kandi muve muza mwakira ijambo ry'imana imana ibakoresha yesu amenye.